imuhenera yene ne muhenera uyibye byanze bikunze bigenda ute agomba gufatwa ihene ni ikintu gitera umwako Nimbaga y'abaturage yazindutse iteraniye muri santire ya Kinteko iherereye mu murenge wa Gitoki bashungiye umusore witwa Mico Myiza gusa bamwe mu baturage bakaba bari batangiye kumuhamagara Mico mibi nyuma yuko yibyihene y'umuturage akaza gufatanwa inyama yamaze kuyibaga uyu numwe mu bari barayirondo muri iri joro asobanura uko bamufashe no kuvanga banyita Manira Ismail abandi wirondo jumugano muri Kinteko uyu mugabo hagati ya saa 9 na saa 10 yanyuzeho Nachi na fiti, turamureka, aratambuka muka yongera agaruka afite agafuka. Aho yaraga kwinagwa tukatuhazi no mukandi kanya hindukira afite umuzigo mu gafuka, mbwira bagenzi banye ati murebura muntu afite umuzigo. Duhita tumufata. Turamubwira ati reka turebe dusanga ninyiza inyama zirimo. Turamubwira ati se iyi hene wayikuye hehe? Aratubwira ati ihene nayikuye simbwa. Turamubwira ati wayikuye simbwa ati ngatubwira umuntu wari ugiye kuzigura. Afata umuntu umuturanye ucuruza aratubwira ngo niho yazijyanye turagenda tumubajije umuturanyi atubwira ati nyamara nge ndarengana buretse kwa ntago nubwo twiherukana mubonye ubu nk'umwe iki gitondo akinguye abatubwiye uwo muhungu bita nzungu tuba turagiye mu gitondo n'abandi baturage tugezeyo dukingura iyo nzu dusanga batetse inyama ibindi amara yaraki mu kijerekani ntabwo bari bayahambuye uyu musore wari ukikiye amaguru y'ihene ari nayo bari basigaranye dore ko yemezaga ko izindi bari bazitetse ntiyigeze ahakana ko yagize uruhare mu kwibwa kw'iyihene ihene nabaye umufatanyacyaha ariko aho bayikuye no kujya kuyiba sinajyanye nabo nasanze ihene bayifite ahubwo njyewe nshaka isoko nk'umuntu uri buhembwe amafaranga izi nyama bazinsanganye nziza ni uyu mugabo aba bagabo Njyewe naribaga ariko nari narabiretse. Oya ni mpamvu nabigiyemo nuko nibaga nuko nigize kwiba. Niyo mpamvu neza bwa tumukira ndahita mubona ako kanya nanjye mboneho amafaranga. Na twari kumvikana. Hari kugaragara amaguru gusa izindi mwari mwazigurisha. Izindi twazitetse twaziriye. Uyu muturage wari wibwiye ihene we yavugaga ko adateze kwirirwa kurikirana uyu musore dore ko n'ubundi ngo ntacyo ateze kumukuraho ndetse ngo n'ubundi si ubwa mbere afatanywe ibihanga ariko n'ubundi ngo agafungwa agahita arekurwa atuye hano muri Kinteko ibyo rero ndumva ibyo ngibyo arangije kubivuga hagati y'abaturage mu buyobozi bwose ati muri mumufate muzamukoresha icyo mushaka ati mushyize mu buyobozi ubwo rero ngiye nakubwiye ngo niba leta itarashyize ikigega kizakiriha abaturage umureke yigendera komeze yididimbye igihe wenda bazatwibukira nanjye wenda mugiraho mu byandika nanjye nzabona impoza marira z'ibyacu birimo kwangirika ntago nirwa mukurikirana kuko nago nata igihe cyanjye ntacyo ndi mumuvaneho mumureke yigende niba leta ntacyo ifite izakora byaje kurangira uyu musore wari uri kuzengurukana izi nyama mu muhanda ndetse n'uwo yashinzaga kuba ari we wagombaga kuzigura polisi sitasiyo ya Kabarore ije irabatwara naho mu gushaka kumenya niba hari ingamba zafatiwe aba bajura dore ko muri aka gace bavuga ko babazengereje ntibyahise bidukundira ko tubasha kuvugana n'inzego z'ubuyobozi ugiye ihene yari yibwe yari ifite agaciro k'ibihumbi 45 Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo Sibe ntacho zadutwara kubera kubuga base gukuru bose bari batuye hano ntacho bari babaye nse ubu ngubu nibwo ibintu byahindutse cyane kuburyo twakimuka ariko kandi kuvunga kuko hano njapfa naho njaje njapfa nese njuma kuri yo agandi magambo guri ko ngira ndagandi mbiki abo ni bamwe mu baturage bo mu mudugudu wa Kizigura akagari ka Nyundo umurenge wa Nyundo wa karere ka Rubavu bavuga ko ngo badashobora kuva kuri gakondo yabo nyuma yaho basabwe n'ubuyobozi kwimuka bari batuye bamwe muri bo bagahabwa amafaranga asaga 100,000 yo kujya gukodesha mu gihe cy'amezi 3 nyuma yaho basezerewe mu nkambi bari bacumbikiwemo oya ntago twava hano kubera ko aha tuhafite ibikorwa byinshi dufite inka dufite amatungo Hago turagenda rero ngo tuje gukondesha hano nta muntu waje gukondesha negisi gakubwira ngo zanamo n'inka ntabwo byashoboka Nibyo kuvuga ngo bazatwimura batujyane bwose bazatwimura batujyane yabadukuye ku butaka bwacu twari turifite kandi harimo n'ibikorwa byacu Ibyo ntabwo ari kwigumura ku buyobozi Oya
ntabwo ari ukwigumura biterwa n'uko umuntu abahagaze none se ndebara nk'uburambwira ngo ngo baragiye kunjyana banyereka inzu yo kubamo nari mfite inzu y'ibyumba bitanu mfite imiryango umunani ngiyo nzu y'ibyumba bibiri abana batanu bazayibamo gute cyangwa nibahura n'ikibazo iyo nzu narayifiteho uburenganzira bwo kuyigurisha ubwo buriya urukumva gahunda zaba mfite ni iyihe ya ujangura sasa bambaye bingareke hariho rwanda maze no kuzura kuzuye turi hano gwari kugiye kuragera hano aba twigishaga muho nigaga ndumunigamba batambira baje kunjikira ndamundura ngura hano bakomeza bavuga ko urupfu na uruhunga ngo kubyo nabo bazajya rutabasangayo aho njaje ho sinzapfa nuko rero amukindi kubunga kuki abapfuye barapfuye no saruzuma tawuzuma naho wagera naho wafisa yawe yageze ndago nava kuri gakondo bitewe nuko ni wuri abana banje bavukiye uranjyana iyo ntazi unjyaniriya ubutaka bwanje busigaye no simpamenyereye usanjye gwa rupfu nanone ruramfashe n'abana bose barapfuye ubwo sinone ubwo buriya kubiteye ko batahamenyereye ubwo se ngubwo koko urajya kumbwira ngo nava kuri gakondo yange ndi kujya hehe ahubwo njyewe nzemera ngo kuri gakondo bakomeza bavuga ko nta mpungenge z'umutekano wabo n'ibyo bafite ngo kuko Imana yabarinze ubwo se we yayuzuraga ngo ikomeje kubarinda impungenge ziki zigo hari icyo gihe ko nta mpungenge nagize ubu ntundagige ubu sini njyewe wishyizeho si Imana yandamuye abandi bari kugenda Imana yandamuye izo ngeri ndamuye ngo uko inangagize ubu koko nta mpungenge mufite ko izi nzu zishobora kongera kubagwaho oya ndazo basaba inzego z'ubuyobozi ngo ko zabafasha zikabubakira uyu mugezi icyo dusaba leta ni uko yadukorera irasebeye ikayitunganya neza bagashyiraho imifuka bambi imifuka bakayireka bagashyiraho amabuye na sima n'amabuye ku murongo wa telefoni BTN TV ganira na Ishimwe Pacifique umuyobozi w'akarere ka Rubavu wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage yatubwiye ko abaturage bagitsimba areba gakwiye kumenya ko gakondo nziza ari aho umuntu abayeho neza atuje kanatekanye abantu bakuru cyane cyane bahakuriye bahasaziye baba bumva batahava ariko nk'ubuyobozi no gukomeza kubigisha no kubereka icyiza kibirimo ndetse n'ingaruka bayigiraho kubera ko ni ubuzima bwabo ariko natwe ntabwo twifuza ko hagira umuturage ugira ibibazo cyangwa se wongera kugira ingaruka z'iki kiza nyamara twarakimenye twarabonye n'ubukana bwabyo mu minsi yashize mu ijoro ryo kuwa kane tariki ebyiri rishyira ku wa gatanu tariki eshatu gicurasi 2023 nibwo aba baturage basenyewe n'umugezi wa Sebeya nyuma y'aho wuzukangiza ibikorwa bitandukanye ndetse bamwe mu baturage bari batuye mu nkengero zawo bakahasiga ubuzima Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu iyo ugeze muri uyu mudugudu wa Ruvumu akagari ka Nturo mu murenge wa Rwaza w'akarere ka Musanze utungurwa no gusanga mu mapoto y'amashanyarazi anyuze mu naka gace aminshi yarashaje yaratangiye no guhirima ku buryo insinga ziba zikora hasi abaturage wa muri aka gace bakavuga ko iki ari ikibazo kibahangayikishije cyane ikibazo cy'amapoto amapoto yarashaje amwe yaraguye ari hasi ubu ngubu ikibazo dufite nuko amapoto yashaje akaba yaraguye amapoto amaje gusaza byagiye birahirima aba baturage baravuga ko iki kibazo bakigejeje ku nzego nyinshi z'ubuyobozi basaba ko batabarwa ariko ngo bategereza ko cyakemuka baraheba twatabaje inzego zose zibanze z'ubuyobozi kugira ngo baduhe ubufasha birananirana icyo kibazo twakibwiye n'inzego z'abadepite twateranye ariko ubufasha ntabwo bwatugezeho twaratabaje twabwiye inzego z'ibanze dutabaza regi ntacyo bigeze badufasha aba baturage rero bakaba bavuga ko bahura n'impungenge ku izi nsinga z'amashanyarazi zirimo gukora ku butaka bitewe n'amapoto yashaje agahirima akaba atarasimbuzwa ngo ibi bishobora kuzateza impanuka dore ko ngo hari abana bato bagenda bakinira kuri izo nsinga abana yo imvura iguye ipoto ikaba yaguye bagenda bakaraba urutsinga cyangwa se barukoraho nje ubwanje nigeze no gutesha abana bari bagiye kwahira ubwatsi bafite umuhoro witwa najoro bari gutema urutsinga cyangwa se bari gutema umuyoboro kuko urutsinga rwari ruri hasi icyo genda batesha maze kubatesha ariko bari barukomerekeje barutemye ndabatesha noneho
ubwo nkaba mfite ubwoba ko bishobora bishora no kubyara impanuka kubera impamvu zuko urutsinga rugenda rukondora hasi ubundi nk'abaturage tukiyeranja ku ipoto yaguye tugatera inkingi tukiyeranja ubu twari uwo muyoboro wanyuze ku biti bya leta ubu twariyeranje tuja tufata insinga tukazishira mu biti hejuru mu biti bibisi biteye mu butaka ariko tukadukeka ko bishobora kubyara impanuka mu gihe runaka mu gihe twaba tutazi amapoto yarashaje kandi imbogamizi zihari umuyoboro aho unyuze hanyura abanyeshuri bagiye ku ishuri haboneka imbogamizi y'uko abanyeshuri bajya ku ishuri hari igihe berera ku nsinga cyangwa se bagashaka kuzangiriza bishobora guteza impanuka nka gucyo umwana bari kwerera ku rutsinga cyangwa se akazana umuhoro agakata tugira imbogamizi y'uko gwamutwika kandi natwe byatugiraho ingaruka Icyifuzo cy'aba baturage barasaba ubuyobozi kubafasha maze uyu muyoboro w'amashanyarazi ukavugururwa hashyirwa amapoto akomeye kugira ngo izo nsinga z'amashanyarazi zandagaye hasi zitazateza ibibazo Abanyamakuru mwagenda mukagira gute mukabituvugira hejuru kuko dufite imbogamizi ku mwana ashaka kuzahapfira Atuvuganira muri leta tukagira natwe tukaba twabona andi mapoto mashasha bakatuvugururira cyane cyane nico cyifuzo twa turi kwifuza kuko natwe turi abanyarwanda mugende mudukorera ubuvugizi byibuze amashanyarazi badukorera ubuvugizi baze badutabare kuri iki kibazo umunyamabanga nshingwa bikorwa mu murenge wa Rwaza Dushimire Jean yavuze ko bagiye kugikurikirana kugira ngo bavugane n'ababishinzwe baze kugikemura vuba na bwangu ubona amabwiriza avuga ko ibyo amashanyarazi na risque bifite habo bisaba procedure ndende baza kure bikurikirana ndende Anzivugane na gitifa ahubwo wakagari mu gihe iki kibazo cy'amapfuzi yashaje akaba yaratangiye guhirima cyaba kidakemuwe mu buryo bwihuse aba baturage baravuga ko gishobora kuzateza ibibazo bikomeye kandi ngo batarahwemye kubigaragariza inzego z'ubuyobozi ariko ngo bagategereza ko cyakimurwa bagaheba Gaston Nirembere BTN TV